YouTube channel ni iki? Mbo iyo bavuze YouTube channel, iyo urumva ni wowe. Ibyo turi kugenda tubyinjiramo YouTube aho ibera kaga itunza abantu benshi. Ni urubuga umuntu ashobora kubyuka gafungura, ni urubuga umuntu agura ufungura YouTube nyirizina. Warangiza ukajya ahanditse uyuga kanzeho uhita ubona hejuru bagubwira ngo iyo nta cyano ufiteho batabakorera mu create cyano. Bo muri match tugiye kuvuga ngo ni iki umuntu asabwa kuba yujuje kugira ngo atangire kubona ayo mafaranga ya YouTube cyano wavuze ko ari na menshi cyane. Abanyarwanda bazi ko kuba monetize ari kwa kuntu utegereza amafaranga za kuri Google AdSense kubera ko babaze views zawe. Ayo mafaranga ubundi YouTube ifite abakozi mu Rwanda bayakuzanira. Hari abantu babishinzwe baturuka muri Amerika bakakuzanira ayo mafaranga. Ayo mafaranga uyakura he? Ayo mafaranga ava mu bintu washyize kuri YouTube channel uyabona ute? Nubwo ngiye wujuje bya bisabwa. Yes, reka nongere nizere ko nubundi umeze neza cyane wowe ukurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi bitambuka hano ku Muyange TV shonge nitwa Muyange Entertainer cyangwa se nyita Muyange Jean Baptiste. Ikingenzi nuko tubana mu biganiro bitandukanye mu nkuru zitandukanye tukugezaho. Ndagushimira wowe wamaze kutwizera ukaba warakanze subscribe, ni iby'agaciro cyane. Ariko nawe utarabikora nakubwira ngo kandaho kugira ngo turusheho kubana umunsi ku wundi. Kora like, kora share, ibiganiro byacu bigere kure. Nimero yacu dusigaye tuyishyiraho, nabwo watwandikira abantu bari mu bihugu byo hanze bagenda batwandikira muri Canada, Australia. Turabashimira cyane, nubwo wenda mutatubwira ngo tubivuge ariko ni iby'agaciro tuba twabibonye. Kandi tukabashimira. Uyu munsi ngarukanye na Torosi, mumaze kumumenyera hano ku Muyange TV show. Ikaze mu rugo Toro. Nta muntu uhabwa ikaze mu rugo, ubwo ntuvuga ngo abayisanga. Ni urumaga wakandikishije, yaravuze ngo iyo uri iwanyu urisanga, naho iyo uri mushyashya baguha ikaze. Niko rumaga yakubwiye? Rumaga twariganye. Reka nzamubaze ni ukuri kose, dore ndarahiye. Ni ukuvuga ngo nta muntu uhabwa ikaze iwe. Umva mu kuri kose u Rwanda ruzira umwaga. Umuntu uzaguha ikaze mu Rwanda uri umunyarwanda, uzamenye ko atagushaka. Aho kukubwira ko wisanga. Yaravuze ngo kwiga si ubwa, kwiga si ubuki, kwiga si ubuki, ahubwo kwiga ni ugucyaza ubwenge. Reka twizere ko ari uko bimeze. Rero nako kantu ni gashya, ariko nawe udukurikiye ukumve ko iyo umuntu ari iwe ntahabwa ikaze, ahubwo ahabwa karibu. Yo, karibu ni kimwe n'ikazi, karibu ni igiswahili. Ahabwa iki? Ubundi bamuhereza kwisanzura n'isanga. Yavuze ngo ni ukwisanga, ni hahandi wemerewe kwambara ikabutura, ukemererwa gutembera mu byumba uri mu rugo. Ntabwo ugomba guhabwa karibu. Ibyo ni ukwisanga. Naho karibu, iyo umuntu aguhaye karibu ntabwo akubwira ngo ujye kwarura ibiryo. Iyo umuntu aguhaye karibu ntabwo akubwira ngo ujye mu cyumba cye. Akubwira icyo. Weho. Ngo ubisoreza aho weretswe. Reka nkosore imvugo. Torosi urisanga ku Muyange TV show. Kuri kose nanjye mba mbyishimiye. Ariga buriya duhumeka uwo musigaje. Iyo muduhaye icyo kiye. Wizera mu Kinyarwanda cyinshi cyane. Ni Torosi turi kumwe rero, mumaze kumenyera mu biganiro bitandukanye, ariko murabizi ko iyo tumwakiriye tuba tugiye kugira ibintu twiga cyangwa se dusobanukirwa cyangwa se tubasha gusesenguraho, tukaza kumenya byinshi ku byo tutari tuzi, tukabasha gusobanukirwa ku bintu byinshi cyane tutari tuzi. Uyu munsi turi buze kugaruka ku mbuga nkoranyambaga, nizo turi buze kwibandaho, niho ikiganiro kiri buze kwibanda, ariko turi buze kwibanda kuri YouTube channel. Abantu benshi mumaze iminsi mubyumva, ama channel bibye channel, ese channel ubundi zirinjiza, ese channel yinjiza gute, ese channel zitunze abangana iki? Natwe ubu tuvugana ko turi kuri channel, ubundi channel amakuru yazo ni ayahe? Ayo wibazaga y'ibihuha, ayo utarusobanukiwe, ndagira nkubwire ngo uyu munsi byose tugiye kuza kubigusobanukirwa, tugiye kuza kubinyuramo, ubashe kuba wamenya amakuru y'impamo kuri ibi bintu bigendanye n'ama YouTube channel. Torosi, ndagira ngo dutangire utucira mu ncamake, wenda nubwo uyu munsi turi buze kwibanda kuri YouTube channel, ariko wenda ndagira ngo tubwire ubundi izi mbuga nkoranyambaga muri rusange imva n'imvano yazo ni izihe, wese ubundi zimaze igihe kingana iki zibayeho, muri make ni iki wabanza kutubwira ku mbuga nkoranyambaga muri rusange?
ubundi ndacyari muto yari kamateka y'imbuga nkoranyambaga ndayazi ntabwo navuga ko ari cyane ariko reka dukubite tubangura yego iyo bavuze imbuga nkoranyambaga akenshi ngiye cyo ginza mu mutwe n'uko urubuga nkoranyambaga rwambere rwabayeho rwabayeho mu mwaka w'1997 urwo rubuga rwitwaga 7 degrees nirwo rubuga rwabayeho mbere y'umuntu aga creating a profile akaba yabasha kwaka friendship kundi muntu nkuko tubona Facebook ubwo za 2002 haza izindi mbuga nkoranyambaga 2005 YouTube nibwo yaje haza 2006 haza LinkedIn izana na Twitter 2010 haba dutse 2006 nanone haje na Facebook 2010 haza Instagram irakuze urumva ko nayikuze cyane noneho 2017 haza TikTok uretse ko hari n'izindi mbuga nkoranyambaga nyinshi cyane nyinshi koko hari za Vine hari za Snapchat hari ya Snapchat yaje 2011 urumva imaze n'igihe kinini cyane ariko nanone mu ncama cy'imbuga nkoranyambaga zitangira urwamere rwabayeho rwabayeho muri 1997 birangira narwo rutabaye successful ngo abantu barumenye ariko n'urwo rwabuyimburiye izindi mbuga nkoranyambaga none ikindi kintu mu mateka y'imbuga nkoranyambaga icyo navuga Brazil nicyo gihugu cyambere gifite abaturage kiri mu bihugu bitanu binini ku isi ariko kimwe cya kabiri cy'abaturage bacyo batunzwe n'imbuga nkoranyambaga Brazil yego kiri mu bihugu bya mbere ubwo bitunzwe n'imbuga nkoranyambaga yego nicyo cyambere kwanza kuko kimwe cya kabiri cy'abaturage batuye Brazil batunzwe na social media na social media yego media social yego ngai ngo namateka ariko nkuko mubyumvise izi mbuga zose turosagarutseho yaba Facebook Instagram X n'izindi zitandukanye imbuga tuzagarukaho tukaguha detail ariko uyu munsi twavuze ngo reka tuze kukubwira ku kintu kigendanye na channel ku kintu kigendanye na YouTube channel ku kintu kigendanye n'uru rubuga natwe ubwacu udukurikiriyeho natwe niho dukurikiriye byaga bikunda niba ufunguye kino kiganiro uru rubuga turi kukinyuzaho uru rubuga twicayeho ni rw'uyu munsi tugira ngo tuze guheraho turuganireho ariko bidakuyeho ko nizo mbuga zindi zitandukanye twakubwiye mu ncamake tuzazigarukaho n'ubundi mu biganiro bitandukanye yego umuntu dukurikiye ari mu bice bitandukanye mu bice by'intara zitandukanye yaba mu migi itandukanye akaba akunda gukurikira ibiganiro hano ku ma YouTube channel yego ariko akaba atazi ngo iyica n'ubundi ivuga iki ikorite iteyite abashyiraho ibi biganiro kuki babishyiraho ndagira ngo ibyo byose turibuze kubyinjiramo ariko mbere na mbere yego YouTube channel ni iki wowe uyisobanura ute mbo iyo bavuze YouTube channel nge numva platform yatangijwe n'abantu n'abasore batatu bayifunguye abo basore batatu baza kuyifungura muri 2005 bafite umugambi w'uko buri wese ufite talent azajya yicishaho mu buryo bw'amashusho isi yose ikabibona yego hari icyo bita internet bubble yobuze internet bubble ni cyagiye abantu bose bakoraga ibintu bya internet bahitaga baba successful bakagira amafaranga icyo gihe hari za Amazon nibwo zari zihitinze kuko zatangiye 99 gutyo zitangira kurya hit muri 2001 2002 zitangira kugira nyiri Amazon abo wa mbere ufite amafaranga ku isabo muherwe abantu bose bajyaga mu bya internet za eBay n'ibindi bigo bitandukanye wese yagiraga amafaranga noneho aba Facebook nako aba YouTube baraza baravuga batari kuri wakora urubuga rwitwa YouTube rukajya rucishwaho iyo urumva ni wowe bavuze ngo you wowe yego YouTube ni inzira nimo ngo inzira uzajya ucamo ni umuyoboro uzajya ucishaho ibyo ukora bakakubona niba nzi gukora imashini kufata laptop nkakura mwaya mabuto nkayongera nkayasubizamo nkayanagura imashini kongera igakora yari yapfuye nzajya mbiri coding mfata amashusho nyashyire kuri internet umuntu uri Kigali n'uri Nyarutarama n'umuntu uri mu Gatsata bose babibone bamenye uko bikorwa ni gucyo rwatangiye noneho 2005-2006 rutangira gukundwa Google hari ahantu hashakishirizwaga amakuru ariko bagabona amakuru yanditse yego noneho abantu bakavuga bati ariko hari urubuga rwa YouTube noneho rubicishaho ubibona live YouTube Google itangira kubura isoko iravuga iti reka tugure uru rubuga bishyura biliyoni
niba ari biliyoni zingahe sinibuka neza umumare ntabwo ndishobora ntabwo najya kubeshya abanyarwanda ariko bityo amafaranga atari makeya barugura biliyoni zirihe bisa kose zirenze 10 zirenze 10 ziri hejuru y'icumi biliyoni z'amadolari ya Amerika ntabwo ari amanyarwanda yo muri 2005 bayishyuye abo bahungu ba Google ba YouTube ruga rubaruguzwe Google yo yahisigura YouTube kubera ko yabonye ko YouTube iri kuyicisha iri kuyica amazi noneho bahita barugura baruguze rutangira rugwirwa urubuga rwa Google nyirizina noneho igitangaje nuko ayo mafaranga bishyuye urwo rubuga mu mwaka umwe bayakuba kabiri niba atari gatatu mu nyungu bo barunguka ku byinshuro zirenga eshatu noneho rwaragiye rurakura abantu batangira kurukora bigeze za 2008 abantu batangira kuzijyaho batangira no kwinjiza amafaranga ariko ntago abantu benshi bari barakamenya ko YouTube wayinjirizaho amafaranga urumva noneho kuyinjiriza icyo gihe umuntu wajyaga muri YouTube bwa mbere ntabwo byamukeneraga aba subscribers bangana iki ngatangire kwamamaza ngo yinjize amafaranga wapi wajyagaho ugashyiraho content wowe niba bamamaje ugatangira no kubona iki amafaranga byo ntabwo byari ibintu byari byoroshye ibintu birazamuka bitangira kugenda bihindura isura za 2011 2012 hari abantu batangiye kuzijyaho bumva ngo amafaranga araboneka noneho bigera muri wenda mu mateka ya YouTube nakubwira umwana wa mbere ubu ngubu tuvuga ufite aba subscribers benshi ku isi y'Imana uziko murusha umwaka umwe reka ibyo tubigira ibanga ntabwo mvuge ibyari byongera ngira ngubwira amateka ya YouTube kugira ni isaha nkubwire ngo uwa mbere uriho ni umwana witwa Mr Beast ni ugurikirwa n'abantu benshi afite miliyoni mperuka mu cyumweru gishize ari miliyoni 308 zabamukurikira ku isi miliyoni 308 urumva nawe ko gahigo yakagezeho muri uyu mwaka yarushije kampani yitwa T-Series niyo yari ifite aba subscribers bangana utyo aba benshi kurusha abandi bose ubwo ariko nanone YouTube aho ibera akaga itunze abantu benshi ibyo turi kugenda tubyinjiramo turagenda etape par etape yego uyu muntu mpamagaye se mwitabe mubwire ko turi mu kiganiro nta kibazo allo ndi mu kiganiro yego reka dukomeze yego wari umaze kutubwira amateka wenda mu camake YouTube channel iyariyo yego turabyumvise bitanga amafaranga turi buze kubigeraho ariko se noneho umuntu byumvise agahita avuga nuko bimeze nange ngiye kwifungura wowe uramuyobora ute ndagira ngo tugendane etape par etape tuze kugera ku musaruro itanga ariko twazamutse kuri buri kamwe ni urubuga umuntu ashobora kubyuka agafungura ni urubuga umuntu agura abazifite bo bazikuye mbo wendi iyi serivisi nyitangira amafaranga yego yo gufungura YouTube channel ariko nanone kuyifungura ubu ngubu byaratandukanye ntabwo YouTube channel yose ufunguye burya uyifungura ngo ibe successful uretse ko ari n'uyifungura ikaba successful nta bindi bintu yakoze ariko iyo uzi umurongo ugiye kugenderamo hari utundi tuntu wongeramo utwo tuntu ari two tumeze nka moteri utwo reka twite kutugurisha ntitunatuvuge ariko uyishaka wenda byoroshye yayifungurira yego gute rero nuvuge ngo tuvuge iyo uzi gufungura email yawe ukaba uyifite na password gufungura YouTube channel ujya kuri YouTube hari ahantu ukanda uyu tuvuga ufite telefone yawe cyangwa se ufite imashini yego genda bikubwira ko mba ndi biri babiri mu mutwe wanjye ujya mu ufungura YouTube nyirizina warangiza ukajya ahanditse uhita ureba muri mu ruhande rw'iburyo ahagana hasi ahantu hari aka ikoni kagaragaza email yawe uyu gakanzeho uhita ubona hejuru bakubwira ngo iyo nta channel ufiteho batawe kureka ngo create channel iyo uyifiteho uhita ubona profile yawe ukajya ukareba handitse ngo view your channel cyangwa switch account cyangwa se add account iyo ukanzeho hari switch account ubona ahantu hari akamenyetso ko guteranya kwa bavuga ati ngiye gufungura account kuri YouTube urahakanda barangiza bakahita bakwereka aho ushyira amazina yawe aho ushyira amafoto noneho ugashyiraho n'icyo channel yawe izakora
uzavuga wowe nyirizina muri rusange ukabura ifunguye ni gukerega nta bindi yego navuze ngo turi bugende etape bar etape kugira ngo tuze kumenya byinshi cyane yego buri muntu wese ukurikira iki kiganiro ndifuza ko yaza kumenya detail ku bintu bigendanye n'ama YouTube channel yego uratubwiye ngo canirinjeza ati tunze nabantu yagira ngo none twinjirire wayifu wamenya makuru yayo wayifunguye arabizi ko yinjiza cyangwa yinjiza ite itangira kwinjiza gute muntu uvuga ngo rero mu bantu murimo gutureba muri mu ngeri zitandukanye ariko tugiye kuvuga nkaho tubwira babantu bashya bashya muri ibi bintu yego sibyo ari nubiza aho twibeshya arashyira muri comment atubwira noneho na wa muntu warebye cyakiganira ajya bona ko abantu turi kumwe ari abanyabwenge yego ni nacyo tugamije nyirese sibyo se abantu badukurikiragana abanyabwenge sinagombwe ibintu byose bivuge muri details oya byo nabanyabwenge kuko abantu basaga 1800 ntago baza gukurikira ubusa byanga bikunda ntago baza bari bumusa nabo kandi nuko haba hari icyo bashaka gukuramo yego mbono kuvuga ngo rero YouTube cyane kugira ngo yinjise ubundi ugomba kuba ufite iki icyambere ubu ngubu hari uburyo bwo kwinjiza amafaranga bwinshi butandukanye ariko tugiye guhera kubwibanze bw'ibintu ugomba kuba wujuje bya mbere kuri etape ya mbere imbarutso ya mbere ngo ubwo muri make tugiye kuvuga ngo ni iki umuntu asabwa kuba yujuje kugira ngo atangire kubona ayo mafaranga ya YouTube channel wavuze ko ari na menshi cyane ni ibi cyagomba kuba yujuje iyo ufite aba subscribers 500 aba subscribers 500 ufite namasaha 500 igihumbi abantu iyo ufite abantu 500 500 ntabwo ari igihumbi ngira kubwira etape ya mbere nyigusobanurire niba utarunayizi wowe nubwo wabarengeje iyo uri kwicara cara wiki yego iyo etape ya mbere ufite aba subscribers 500 ukaba ufite watch time y'amasaha 1000 yego ushobora kwinjiza amafaranga tujye tugendana nabyo tubisobanura watch time na amasaha iyo bavuze ngo watch time urabona video yawe tuvuge na uploadinze video y'isaha imwe kuri YouTube yego umuntu umwe arayirebye ayirebye rimwe icyo gihe mba mfite isaha imwe ya watch time niba nayisharinze abantu 10 bakayireba bose bakayireba iyo video ikareba video isitsa buri wese yirebye isaha imwe ubwo ufite amasaha 10 niba ari abantu 100 bayirebye ngiye watch time hitaba amasaha 100 nuvuga ngo watch time ni igihe abantu bafashe bareba ibihangano byawe yego ngira ngo nako kagende gasubira ngo murabyumvishe noneho tuvuge mfite watch time y'amasaha 1000 mfite aba subscribers 500 aho mba nemereye gutangira gukira igiti faranga bya YouTube rimeze gutya nshobora gukora ikintu noneho ikintu ndi gukora kubera ko kiri gufasha aba bantu 500 cyangwa se n'abandi bantu benshi batandukanye dore ko abandi ba bose atari ko bakora subscribe yego urumva ari nayo mpamvu buri gihe dutangira tubabwira ngo mukore subscribe ba bantu bande barushobora kuza akeneye amakuru naya muhabika mushimisha akavuga ati bro kankugurira icyayi ahita yari nk'abuhanza pana bo mu Rwanda bahita bohereza amafaranga akaba yajya ku icyo bita Google AdSense uhita usaba YouTube uvuga uti nujuje bya bisabwa mu nyemerere ninjiza amafaranga iyo wujuje bisabwa ugakora content babona ko ziboneye barakwemerera wa muntu yaguhereza ya clip baba subscribers 500 yego nibo wakiraho baba subscribers bawe 500 yego icyo gihe barakwemerera ko umuntu yaza akaguha tip cyangwa se ukemererwa nanone kugurisha icyo bita product yawe uvuge njyewe mfite t-shirt wenda abafana banjye barashaka kuyigura mu buryo bwo kuntera inkunga nyishyira hariya bakishyura amafaranga ya amafaranga bakagira ute nk'aba printing ya t-shirt zikabageraho inyungu nkayibona ikindi bafite ubundi buryo bwa gatatu bwo kwinjiza aribwo bita kugurisha wenda kuba nakoresha icyo bita membership monthly membership hari umuntu uvuga uti ngiye buri kwezi nzajya nguhereza inkunga ingana n'amafaranga 1000 n'urugero igihumbi uzakimbaze ibintu byawe ndabikunda ibyo bintu n'ubundi buryo winjizamo amafaranga yego bivuye ku bafana bawe
ubwo no buryo bwa gatatu uwemera uburyo butatu yego bwo kwinjiza amafaranga ukaba none ikindi kintu gishobora gutuma winjiza amafaranga niyo waba udafite abasubscribers buryo ushobora kwamamaza igikorwa runaka ushobora gutagira abasubscribers abantu bose bakoreye ntihagire n'umu subscribing ariko bafite ariko bareba bare ibintu ugashyiraho ibintu bigagira million views million n'ose ntabwo urajye kuri channel ugasanga ufite views zirenga million imwe wajye kureba subscribers ukabona ufite abantu 2000 bonyine yego icyo gihe iyo yamamaje cya kintu burya ya million abantu bashobora kuvamo abantu 2000 bakajya kugurikira eh ariko singomwe ngo bagure kuko bagusubscribinzeho icyo gihe winjiza amafaranga utitaye ngo hari ibyo wujuje ibyo ni wowe n'abantu bawe bakurebye YouTube nta nubwo bibareba yego eh wamamaje ikintu wewe waguze video wamamaze ikintu ari umuntu wakwishyuye amafaranga ngo cyamamaze kire gihe kibaye popular icyo gihe abakwishyura mbere aya n'amafaranga ba winjije utitaye ngo abandi babanga nike ba subscribers. Izo ni nzira zo kwinjiza amafaranga nubundi wari ukigarukaho. Yego, noneho reka nje ku rwego. Ero kwinjiza amafaranga niye waba sinziye buri gihe ukabuze ngo views zanje 10 zagiyeho zabase. Views zanje 100 zagiyeho. Zungu zinjije amafaranga. Yego, hari ikintu kivugwa cya monetization ku monetize YouTube channel. Yego. Nicyo wavuze iyo wamaze kuzuza bari abantu 500 nayo masaha. Ugasaba ko bareba ko ibintu byawe bimeze neza. Niko kumonetiza. Iyo rero abanyarwanda bafite monetization mu mutwe yabo. Yego. Sibyo? Ariko na dictionary hari ukuntu byita ivuga monetization. Abanyarwanda bazi ko kuba monetize ariko akuntu utegereza amafaranga za kuri Google AdSense kubera ko babaze views zawe. Nijye abanyarwanda bafite mu mutwe. Ariko mu byukuri ni ariko monetization nyirizina. Yego. Niya ni kwa kuntu ushobora gukora ikintu abantu bakakishimira nawe ukakibyaza iki amafaranga monetization biva kuri money man cyangwa se gukama amafaranga gukura amafaranga mu bikorwa byawe mu byo wakoze abantu bakabikunda kubibyaza amafaranga nibyo bita monetization noneho tujye kuri monetization y'abanyarwanda sibyo n'abantu benshi bazi sino mu Rwanda gusa no muri Congo na hehe muri Afrika n'abanyamerika benshi bazi ko monetization ari kwa kundi usaba bagakwemera ukaje bara views ukazibarirwa gusa iyo monetization rero y'abantu bose uyemererwa ufite abasubscribers 1000 ukagira watch time y'amasaha 4000 icya gatatu ukabukurikira umurongo YouTube igenderaho byo bintu bitatu byujuje nibwo ushobora kuyibona urasaba bakakwemerera ubwo niba numva neza gusaba habamo kabiri usaba inshuro ebyiri nubwo ngo abantu 500 yego subscription urasaba yego wagira 1000 na wo gasaba monetization iyo iyo kubera ko bira bya mbere bo wabyujuje hari inzira utiri gucamo kubera ko zazi ndiza mbere ubo warazujuje hari inzira utiri gucamo urasaba ngo nsaka ko nimwakongera hora ugahita bakwemeraho nta rugo baburana iyo bya bindi bya mbere babirangije urasabye noneho uranemerewe yego byakunze amafaranga bavuga byinjiza nyuma yo gusaba urumva bakurikiye etape yo kwinjiza ibyo wakoze nuko wabisobanuye uti nugukama n'ugiye gukama ukama ahantu henshi none uzuza amasaha angahe 1000 amasaha amasaha 4000 n'aba subscribers 1000 nibyo bisabwa ngo YouTube cyangwa se ukaba ufite video byibura short videos turatuba duhagaritse nk'utwo kuri TikTok tukagira views 10,000 ukaba ufite n'aba subscribers 1000 mu gihe cy'amezi ni miliyoni 10 cyangwa iminsi 90 agari 10,000 ni miliyoni 10 10 miliyoni views ngize views zirenga miliyoni 10 ukagira n'aba subscribers 1000 izo views miliyoni 10 zikaba zarabonetse mu gihe cy'iminsi 90 bivuze ngo kuva uyu munsi usubiza iminsi 90 inyuma uvuye ku uyu munsi ndiho zo views ngoma kuba narazigize muri icyo gihe nabwo ushobora kuba monetize wa kwa applying bakaguha monetize monetization urayibonye
amafaranga utangiye ugiye gutangira gukama none arabibaza ngo ayo mafaranga ubundi YouTube ifite abakozi mu Rwanda bayakuzanira ayo mafaranga winjiza ukama mu bintu byawe hari abantu babishinzwe baturuka muri Amerika bakakuzanira ayo mafaranga ayo mafaranga uyakura he ayo mafaranga ava mu bintu washyize kuri YouTube channel uyabonye bo wenda hari documentaire nari nakoze isobanura ibyo byose ariko kubera ko tutacaka gutesha umutwe abantu batureba dore ni ba data bujani ba mabujani bo batuma tubyuka dukora yego reka ba boss tubabwire uko bigenda ujuje ibisabwa byose uri no gukora bakabireba ayo mafaranga zate uyabonute baratega bakayakuzanira ehe nubwo ngiye ujuje bya bisabwa hari aho bahita bakwereka ngo shyiramo intuza yawe nimero ya konte iyo uri kuzuza ibyo bisabwa yego ura applying bakakwemera ngo noneho urabyemerewe bakakubwira ngo rero kugira amafaranga ze shyiramo nimero yawe ya konte sibyo yego kugira amafaranga naza ajya hitagwa kuri konte ugiye kubikura kuri banke bisanzwe sibyo yego ahubwo wakwibaza ngo bo baba bayakuye abayatanga iyi abo bayatanga YouTube ni mu bibidufitiye amafaranga hantava naranabisobanuye neza kuri YouTube channel yanjye murareba wenda tuvugire abantu wenda batabyibuka ibyakera tuvuga ibyejo bundi 2022 hari aka application kitwa VPN abantu bakoreshaga kakabaha internet y'ubuntu yego iyo bagakoreshaga wajyaga kuri YouTube ukabona hajemo video utazi irakobotse ntuzi yivuye ije muri video uri kureba wende uri kureba bamenya ukabona bigezemo hagati hajemo akantu uyo video urayirebye bari kwamamaza ikintu runaka nyuma y'amasegonda ngahe 15 kivuyemo yego urakomeje urirenje ku munota waruriyo cyangwa zigeje ifite iminota myinshi bakakwereka hano ngo kanda skip ubiskipinga cyangwa ubitaruke bitaruke bitaruke wirebere ibyo wari kureba abo nabantu babashoramari baba bashoye sente bashaka kwamamaza nuvuga ngo YouTube ikorana nabantu bangahe batatu nuvuga ngo n'ubucuruzi buba hagati y'abantu bane abo bantu bane ni njyewe wakoze igihangano cyanjye ni YouTube yashyizeho rwa rubuga njya kunyuzaho igihangano cyanjye ni ba bantu baza kureba ibihangano byanjye abafana hakaza n'abashoramari bashaka kubona izindi nyungu ziturutse ku nyine bashaka kubona izindi nyungu binyuze kuri bya kuri ba bafana banjye nuvuga ngo njye mfite impano yanjye nayikora nkagira abankurikira ariko bayireba binyuze kuri YouTube ba bantu ni 2000 bankurikira ariko hari abashoramari bavuga ati udutangiye ubu butumwa aba bantu 2000 bakabwumva turakwishyura amafaranga ya nayo nabo bantu bane bakorana sibyo yego nuvuga ngo njyewe ninza nkina comedy n'urugero nkayicisha hariya kuri YouTube YouTube ubwayo irajya gushaka abantu bashaka kwamamaza ibintu bijyanye n'iki na comedy wenda tuvuge niba ndi uvuga wenda bakavuga bati abantu bakunda comedy uri abana betting hari company ifite online betting ireba YouTube ikavuga ati ko dushaka kwamamaza se tukaba dushaka byibura ngo ababireba kenshi baba birebera comedy kandi bakaba bahereye mu Rwanda tukashaka kwishyura amafaranga 50,000 cyangwa 100 muradufasha iki bavuga ati amafaranga muyazane noneho twe turabikora technique yazacu ababireba bari mu Rwanda kandi barebe abareba bakunda comedy barebe ya za video zanyu mwamamaza ubwo babareba kuko bikundira n'urusimbi abakunda comedy n'urusimbi bakaba babikunda barahita baza guki gukina aho ngaho nk'emission yanyira bigezweho yego icyo mushaka nuko bamenya ko muhari bakanaza bakitabira bakitabisha ubwo icyo gihe amafaranga yaje YouTube iravuga iti rero mwabahanzi imwe mukora za comedy banyakso bande bose ba papa savana bande baduhaye 50,000 50,000 baduhaye bashatse ko babona abantu 1,000 kandi abantu bareberi iwanyu 1,000 babonetse bavuye iwanyu
byabihumbi 50 rero tugiye gupasura murafata 55% kwijana kuko mwaravunitse narakoze natwe reka dufate 45% kuko urubuga mwakoreyeho n'urwacu amafaranga nukwaza aca muri account winjijemo kuri konti yawe ukabona kuri tariki 21 za buri kwezi barahemba kuri YouTube agafaranga kagwaho urakoze cyane ngira ngo nakubwiye ngo dukurikiye uri buze gusosa iki kiganiro umenye amakuru yose wibazaga ku bintu bigendanye na YouTube channel ni hano kugira ngo mbashe kukubariza uyu mugabo Toros ubaye wifuza ko rero twakugezaho part 2 y'iki kiganiro bitwandikire muri comment ikindi kandi ukanze hano wakanze subscribe wakanda hano ukabona indi video kugeza imbere.